Si ibintu biba byandagaye aha mama yanjye. None se ntabwo se nyuma yo gukora biriya bintu byose ugeze no kwambara amapantaro acikaguritse? Ese mwana, utu tuntu nitwo tuba tugezweho se ubwo wewe? Kuko nzavuga ngeze Reba, urabona ko atari ikintu. None se ubwo umwana ashaka akawambara icyo wowe yakwambara? Uzagenda imana sinabana bazatukubaga. Reba ibintu uri kwambara nyuma ya biriya bintu umaze iminsi uri kunkorera shira. Wabonye ibintu ejo bundi wankoreye. Ahubwo ndaje reka nze kwirebera ko nabona n'agapigi n'igatumbura wabyina. Ndaje mu Ibi kanya. ntabwo ari ubushaka. Uriya mugore wikoze ibikiba nsigaye nambara nabi, noneho kakangwa ariko kaba kagezweho wagwana n'ibiki. Umwana wanjye bazaba yambaye ibya fime gusa, imyenda yaripapye. Noneho n'ibintu usigaye yigira. Ngiye gushaka abantu bari abagabo b'inshuti yanjye, tuze tunamwe ibi bintu byose turabimaramo ibyo yigize bya bitenge bye byiza gutya. Yanjye shaka nze ndakwereka. Ariko wa mukobwa we, wareba iki cyangwa ntiwabaye gute? Sorry. Don't cry, don't cry. Unguka mama, ndi kukubaza, wareba iki? Kubera se iki? Ndetse ko wowe uraruka ukaruka. Mwana, ubaye iki? Mbaye iki se nyine? Mbese wariba iki ku buryo bituma uruka? Ariko mana, ibi byose umwana buri urabiyobewe koko? Urabiyobewe? Mwana, ndi kugukireka pe. Uri kunyegeka se? Ngo iki? Barayinteye inde se, inde? Tuzabireba. Ariko mama, nawe uransetsaga. Ariko barayinteye. Induru, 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 umusozi yabaye mwebwe muri mubi. Ntacyo wowe uzi ubyuka. Umukozi wawe se? Yakoze Buri iki? munsi ari kuruka. Eh. Buri munsi ari kuruka. Eh eh Buri munsi eh. yabaye. Umva, umva, nahita ngucoca nkagucoca. Nakubwire ikintu yabaye. Nabaye ikize nyine? Nta kintu nabaye. Wariye ibiki? Wariye ibiki? Ibiryo mungaburira murabizi. Ni ibiki mugaburira? Ni ibiryo. Umva rero nkwereke, ngiye kugushusha. Nakoze se kipa? Unakoze iki? Urukuruka ibiki? Urukuruka ibiki? Urukuruka ibiki? Eh, narabaza, narabaza, uri kuruka ibiki? Mutabwire ndagukoma Mama, wandinganiye kuko wandinganiye. Akore Iki biki? Eh? Bwira. Ntabwo ndi kubaza. Vuga! Nakubwiye. Ntacyo. Nakubwiye, ntabwo njya gukina urukumva nta rusoni. Yewe, rukuriza ubukizi n'ubukozi. Umukobwa wese akina yagaya gutya. Rebe, urambwira nturambwira? Ntabwo ndi kubaza. Ndakubwira. Gira vuba. Reka nkubwire. Eh. Vuga nyine vuba. Vuga. Ntabwo ari b'abahungu. Eh, ubu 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 ubu. Bana we, nabyaritse ishoshko we. Subiramo, wowe iki? Abahungu bahe? Uvuze gutya? Uvuze gutya? Ntabwo ari b'abahungu babaga bicaye hano hirya. Ziragegera, wamenye ziragegera. Bakoze iki? Ni umwe ni uwateye. Cry, don't cry. Mvira mu rugo, uramvira mu rugo nturaruvamo. Papa, mbabarira. Ahubwo tugombe tubabone. Ariko zirangegera zirambwa, ndazitema, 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 ndazitema. Ariko si ubundi we. Oya, ariko mutatu hano ujya kumunyereka, tugende, nyura hano. Umva, ndagutema. Twageze aha ngaha dutinze, muri twahageraga kare, ariko rwa rugo rwatinze rwo. Byatinze, twaba twavuganye ko tuzasanga yicaye hano. Ni ibyumweru rwasize. Sinzi buriya. Ariko sinzi ibyarwo mwa. Turarwigaho ariko ntirutazanamo ibintu byinshi. None Tuzabikemura. Se kandi byaba ibyo nari navuze ndabima aho biri, nari ndabima bya bintu navuze ndabima. Ukumva biduhaye. Ubundi wanatwinye. Ubundi ubwo wanatwimye buriya ko nyine. Cya gihe njya gusoba hariya nyine nari ngiye kujya, nari ngiye gusoba. Wari ugiye mva. Salama, salama, salama. Uri kwitwakaza kuri ndezi. Abo si babandi twari twarabuze. Ninjye wanze gusuhuza. Mureka. Wanze mwirukane. Mwabagayo nyine, mwabagayo. Salama, salama. Salama njye. Manzi tuza ari. Tuza, tuza. Ukoresha uraje banakwirukana nubwo garutse nubwo ntaza guta. Mbese muri mwabaga. Kuri ubwo mubona ejo wicara imbere y'abakuru utashaka. Utarika aho ngaho nubwo bwose uri imbwa. Oya. Igihe mwe mwaje. Mwabaga gushaka kuzana imbere inkweto. Njye nari nagiye muri Sanzanika ya Buganda. Mwita hari umuntu utagejeje rero turebye agiye kutugaragaza n'umuntu abona ibyo yiriye. Salama, salama, maniga. Osha, ni wowe osha. Wewe. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't Ibi ntabwo aba ntabwo baza bari bashasha. Abari bashasha. Bari babuze. Ababuriya ke. Icara. Urwanya. Bimeze gute se ko nta kintu uzanye? Uyu siko tutari mu Izo nkweto se kandi zo zikuye. izi minsi niho Nazimwibye. Wazimwibye? Azakwica none. Oya, tubwire. Nta mucece. None se byatata ugiye ngo ibyo uzayeza uyituzane none biri he? Abashaka kuba umugabo. Madamu yarameye. Yakumereye nabi. Noneho zino deshyire ngo nambaye. Izo ni izigenge Reba, zitanu deshe za Reba ariko, reba. Wazibonye? Reba yagisohoka. Yagisohoka mu Mucece, tubwire iryo jambo rirahata twumve nyine ukuntu bimeze. Nyine, umuntu reka arareba, mbabwire. niba arabona ahajya. Mbaye ngisohoka mu madamu mbonye ndeshyire. Ntibwara. Kwita imbwa. Deshire si ni deshire. Uramunyuza mu Noneho ndavuze ngo Nta n'ibyo kurya Ariko wabuze. n'ubundi unari. Navuze ngo Uzabera imbwa rimwe. N'ubundi nari ndi imbwa ariko ntabwo ndi imbwa cyane. Ntabwo ndi. Kubera koze umugisha. Umva kubera wambaye nyine. Ariko si mwebwe ko mutari imbwa muri kumuha agasoberati by'ibinyobwa. Kubera ko namwe muri Iyo cyambaye n'inkweto z'abagore uri ikibwa. None se Wewe. Yaziye. Ye muntu hano. Rata tubwire iby'ibiryo rata. Nyine mbaye ngisohoka mu nzu urumva. Ati numbwara. Uriyo. Ati reba ibintu yambaye ngo byaratinze byagize ute? Ya madamu turi ko tugezweho. Urabona nyine mba nigiriye bandi nyine. None turabaho gute gutangiye kutwandikira Bya bijyo. Ukuntu ibintu bimeze rero. Ni Rasa riri ku kurya ntego mwana. mwana, rasa ku ntego. Ndavuze ngo ntabwo. None turi kubona ari guhusha. Ndavuze ngo ntabwo nazana nzanye ndi njyenyine nazana dukeya. Reka tujyane none inzu yose tuyipakure. Inzu yawe. Ibyo ni byo. Ari iwawe iwawe. Nk'ibyo, nk'ibyo. Urabazana mu nzu tubahereze. Okay. Aho birakera. Nabi, nabi biraguruka. Nagucungira. Turanayikorera ahubwo. Nta kibazo. Hari igihe bafataga bahereye imbere. Ducoherezekeje mu nzu. Uyu niwe uramanza mu nzu. Aba ngaba bo. Nje nawe turaje inyuma. Uraje inyuma yanje nanjye inyuma yanje. Oya, woraje inyuma. Woraje inyuma. Nani bafata bashaka babihe byanyiba. Icyo turohereza mu nzu kikaba cyaduhereza amasafuriya, intebe, amateleviziyo. Gifite n'amateleviziyo ubonye ko gihingaga kikeza. Ngo babandi bateraga inkunga bajyaye amasafuriya n'amateleviziyo. Kizana dushire inyuma. Ibyawe ntibavuze ngo iby'abapfu bibwa n'abapfumu. Ngo shati igende shati. Wowe umuntu. Aha. Dore umuhambirwa dore inzu afite n'agakwingi. Reba. Ni hano mara. Igipangu turagiterura. Aha se yenyana yembwa yagira ahantu ngaha. Ntabora. Igipangu turagiterura. Na buretse yemwa. Na ajya ibisi babigumaga mbere babijyaga hamwe ntuzi. Iki wakira umasi cyane. Tureke gusa. Nahane kuko iwawe. Madamu na madamu ariko. Ngo yagiye. Inoze utuzanye ari. Madamu madamu umurima ariko imbere rero uraduheza. Byambere televiziyo niyo byanjye bandi Paka bitugezeho. Cyane. Indani mujayo. Ushobora kuyimpanga bakayimanyu. Ndaje inyuma. Ndaje inyuma. Wanje imbere mwa. Ndaje inyuma. Ushobora kuba amakuru kanyu. Nta bashaka bampaganyo. Ndaje inyuma. Umuntu uko hano hantu hateye ubwoba. Genda sha. Think say they wise. Bayo ntari. Ntawe uriyo. Rebera. Binjiye ko. Tutibagiwe tugende. Ngahani iwanjye. Janjabu byose ukukumbe. Ihute ntabwo ndabamakaza hano nereka abantu b'inyuma. Zana. Fatasha. Shorera inyuma. Zana n'ibindi. Mureka. Noneho. Sorry. Don't cry. Okay. Umurimo wanyu usanze wararaye kanyabwo mugabo aze tugiye. Ubwo numva iwanjye hari ibindi uhabaye. Kangari wa mugabo azanye ba bantu bamaze iminsi. Wewe urarambika mu kwa mufuka kwa mufuka. Zana n'ibindi zana. Sorry. Don't cry. Gerayo ca. Nimuvemo mumbwire ibintu muvuyemo. Nimwe munsahurira inzu hano. Nangari impamvu inzu yanjye yamba mwese mwicara mujye muntabare ndatewe. Nimuntabare. Aba bantu bavuye mbwira ahantu bavuye mbwira vuba. Ibi bintu byose baje gutunda mbwira n'iki utaha wari warabijyanye. Turi kumwe. Nta bintu byinshi nta magambo menshi mfite nawe. Fata nakubwiye. Kumbi mwari muri kumwe. Nona bareka birubwire utore ibintu aho. Izina ry'Imana ryarabwo ndi kumwe. Aba bantu bavuye. Ntumenyere wa mugabo umaze kubitora mu gitondo wagiye ubwira ibyo bidashoboka imisoro kuyambarishwa mbara kabiri mwese mwese N'uyu mugabo wawe uvuga tubwiye ngo musobanurire yavuze ngo tuze niba dufite filime nziza mwatwereka noneho tuhageze uzakora iki mu by'ukuri tuhageze mbabwire ninjye wabaza nako ntabwo ari njye wabaza ninjye wabaza Ni wewe. Bakubwiye nzi igikurikiyeho nuko njya kujyana mu bayobozi ibintu byanjye nkatandukana nawe. Ahantu habaye ubukwe ariko mubwire neza nemere tujye kubanza gutabara ariko ako gahungu karambona mutabare tajya dute Uyu mugabo ni Najya mabuja. Najya mabuja. Sorry. Don't cry. Ndaje umugabo mu gitondo yazanye aho mbona yambaye ibintu bicikaguritse ndabona mugabo ugiye bayemba n'ibirarangwa n'ibikibara yifashe bya bindi mbona ko hano hantu aba bahungu mbona sinzi niba ari biki ntabwo mbizi ngiye kuza ninguye hano Tubabarire.